abakunzi ba Talent Zone ndakubira yuko ibintu byose hano bikaze ni ngombwa ngo bikaze ubyumve Talent Zone irakomeje my friend ababyinyi barahari umuziki urahari icyo nakubwira cyo ni kimwe nyuma yuko tumaze kubona auditions tuza kuzo kuririmba cyangwa se guhogoza tukabona hip hop abaraperi bashoboye kuba bakwigaragaza mu ndomo z'amahanga nyuma yuko bavuye aha ngaha bakazagera kure Deka duhere twihere amaso twumve icyo ama group aranga atubwira n'icyo dufitiye ese kure cyo turi warangarire tuvuga tuti anga reka twicare aho turi waburi muri salon n'ahandi hose uvuga uti reka nicare n'inkurikire Talent Zone ndeba ya ma group baratubwira byinshi baratubwira icyizere tugomba kubagirira no kumva yuko bare pense bihagije yingi yini Talent Zone keep watching this is your boy Emilito kwino igikomeza turacyari mu gikorwa cy'a Talent Zone abakobwa bati nago tugomba gusigara inyuma ingi yakabari action girls mambo vipi sawa amforme kabisa yeah Talent Zone murayitwara murabyize yeah n'abasore nabo nyanga bakazi yeah turiyamini yakabisa turiyamini muri tayari kabisa ladies and gents let's watch the action girls girls Sasa rero mumeze neza oyitwa nde eh
Antoine na Violette. Violette. Ah, nyuma mgenzi wawe. Anita witonze Yvonne. Yvonne. Violette. Fabrice. Okay. Kazi kakao. Mukorera he nyitozo? Kishuri changa muho. Mom, mumaze igihe kingana kimukorana? Tumaze none. Twagiye kera twigana, twagiye ku ishuri tuzikubyina. Kugera no mu rugo nyine tukajya twitoza ko bari baratubwiye ngo hano hari talent nyine zizerekana. Byo kubyina? Okay. Turaza nyine turiyandikisha. Sava, natwe tuyashoboye nyine. Okay. So bon, uko nabonye groupe yanyu mwagize ubushake bwo kuza mu irushanwa. Ariko ntabwo mwabashije kunyemeza. Ntabwo mwabashije kunyemeza. Kubera iki? Hari ibintu byinshi mwaburaga kugira ngo mube mwakomeza muri irushanwa. Ariko reka mbibabwire kugira ngo mugende mwitoze, hanyuma muzagaruke mufite ingufu, sibyo? Ni ukuvuga groupe yanyu muri babiri, yego, mushobora kubyina muri babiri, ntabwo ari ikibazo. Ariko ikibazo cya mbere, mwabyinaga nk'aho mutaje mu irushanwa, nk'aho mwibereye mu rugo, nta mbaraga mwari mufite, sibyo? Icyo ni kimwe. Icya kabiri, ibintu mwabyinaga ni ibintu bisanzwe dusanzwe tubona. Icya gatatu, ukuntu mwari mwambaye nabyo ntabwo nabyo byadushituye ngo tuvuge ngo we. Uburyo mwinjiye kuri stage n'uburyo ndi mwaba mwayisoje, nta n'agashya mwari mufite, numva ibintu byose kuri njye nta kintu nabonye cya gishyashya. Byari bimeze nk'aho mwari muri kubyinira mu rugo cyangwa abantu babajyama muziranye. So mugende mukore practice nyinshi cyane, kuko iyi ni irushanwa. Sinzi niba mwabonye bagenzi banyu cyangwa mufite amakuru ku bandi babyinnye. Ni cyo ngicyo nababwira. Kuri njye ntabwo mwanyemeje. Reka twumve bagenzi, abandi bagenzi banjye icyo babivugaho. Nk'umuhanzikazi ngiye gufata abantu bazambyinira muri video cyangwa kuri show, Yvonne nagusiga nkatwara Violette. Ndakubwira impamvu, waje wambaye nk'aho uje iwanyu, ntabwo ushobora kuba urimo urabyina uri muri ibi. Uri, you know, that is not a competition, right? Ikindi ibintu mwabyinnye Jaji Kakao arabibabwiye, ndagira ngo mbishimangire. Iyo ari competition y'amafaranga se cyangwa ijya kuri TV, kamemu irifo kuyubaha, sibyo? Mukayiha agaciro. Ubwo rero kuri jyewe mutaye amanota, Violette urihangana, Yvonne agutesheje amanota. Next time, make sure niba umuto ariwe utoza ekipe, utoze neza. Ntabwo ari umuntu mwajyanye mu marushanwa, ni umuntu mwajyanye kubyinira abandi. So it's a no for me, sorry. Ikintu nababwira, Yvonne, right? Yvonne, you can move, uzi kubyina. Yvonne, Violette. Okay. Ikintu nababwira muzi kubyina, mufite talent mwembi. Violette arakurusha, ariko muzi kubyina mwembi. Ikibazo cyabaye, you came like a group, yego, ariko ntabwo muhuzi. Nicyo kibazo cyabayeho. She gave you like a time, ukabyina, undi akabyina, ariko ntabwo muhuza na gato. Ikindi kintu nakunze kuri Violette, nubwo waje ufite like icupa y'inzoga, I didn't like it, but ikintu nakunze ni uburyo wagerageje kujya muri feelings y'indirimbo. Nibyo umusaza aba ari kuririmba. So turabaha oya, ariko ubutaha mwagerageza muzi kubyina. Okay? Okay. Mwihangane kabisa. Sorry, but hari indi season izakomeza. Oya, ntimubakomere, umva. Ibyo bintu ntabwo ari ibintu bigezweho, amplis ahantu turi, wenda bikorewe i Remera ariko i Nyamirambo no. Action girl, umva. Mamaretse ngire icyo mbabwira. Oya, ntimubigeho, I told you the truth, nk'umuhanzi ninjya gukora video, nzaho kubashakira, nzi icyo nshaka, right? Niwe improvinga nzagushaka, nuti improvinga nzamushaka. So, don't worry about them, muracyari abana bato,
talent zirubakwa twese twari tuzi yuko donc ntangira kuririmba abenshi nago bari bazi ko nshoboye ariko right now maze gufata imitima yemera ko birashoboka so bitangira utemerwa akagera igihe ukemerwa nk'abana b'abakobwa nimucike ingufu dufite opportunities nyinshi kandi bizakunda courage okay moments je ikena yamba bwire umusa kugenda mukumva ko mwasebye mwa byanze nimugende ngo murekeraho mukomeze mukore competition yacyakomeza n'indi myaka musi wakuza mukayitwara ivona ntugire ngo wenda nuko twakubwiye ibintu bizatuma developing a career yawe yo kutina so ntutike intege wumve ko twakubwiye wenda iki sibyo courage Nyuma ya bandi turimo kugenda tureba kabisa ibyo bashoboye hanga turi kumwe n'indi group natangira wenda tugareke kwanga tujye ibumoso bwanjye tangira wibwira abantu hano badukurikiye yabanita wa mungu msafiri nkambyina muri Guardians Crew twaje twiteguye igikorwa bita competition Ya ini talent zone ngumbwa yuko ngi ari the guardian bavuga bati kama kawa kabisa tuonane ibintu tubikore neza hano barakwereka yuko bashaka kugira ngo bagere ku ntego barimo navuga ngo biyemeje the guardians abantu barimo kubakurikira hano barimo kuvuga bati ahangaye kabisa turaza gufana the guardians ni kimwe meza abantu ni kimwe ari pese bingana iki kuryo mwabwira abantu kabisa muti iyi ni talent zone turayitwara kabisa ya kabisa kabisa twaje twabyiteguye kabisa twaje tuzikiza ari competition atari performance isanzwe nuba ati nako nyine ibikorwa twazanye ni bikorwa nyine bifatika kabisa byo gushimisha abantu n'abajaji kuryo bigaragara ko ari ibintu bikase kabisa Ariko mfite ikibazo hano ndabona ntaswaga mufite abandi burabona bafite morali bari mu rako bimeze nk'abantu bagira ngo mwihama noto yo kuvamo bimeze bite musaza eh wagirana ari kuko ndabona ari ngubo cyo kuringo ni ugaragaza ko afite muswaga harabura iki byose abona stage byose urayibona stage nazo ati urayibona stage this is the guardians I'm a kid for you make it Like it's magic, oh yeah. 'Cause I see nobody but you. Don't act like you forgot. I call a shot. Like blah blah blah. Like blah blah.
me get it light. Take another minute just to give everybody a movie never seen, a hit 'em with another. Let me get up, everybody that be moving with you. On your mark, so you're ready. Let's go. Wow. Okay. I'm Brother Young Bro. My fils est Arnold. Didier Toba. Amen Bakayoko. Jamal Young. Chaque soir. La belle Lori Guinness. De Bordeaux. Murimwe ninde Nawagira ibintu nabo byoroshye. Wow, nimwe mwitwa Guardian? Yes. For real, your Guardian. Thanks. First of all, dress code very good. Yeah. Uko biri mukoso ya baba banjirije. Ikintu mbakundiye cyambere cyambere. Ibintu mukora birava hano. Nago birimo birava mu muhogo wahagira. Ni ikintu kivuye ndani mu nda kirimo kirasohoka. It's a very good one, keep it up. Ikintu kitwa kuba mubikunze ni ibintu bibarimo, nta urimo arakopera, urasmilinga ebana n'abafirinze n'ababonye. Yeah, that is what we need. Icyo nicyo gikora umuhanzi w'umubyinnyi. Ibintu bikurimo bigasohoka pana gufosa ndarwanira amafaranga njyana. No, it's that what you did what makes me convinced. Thank you. Thanks. It's a yes. Guardian, right? Yes, please. I like you guys. I like the way you started. Nibyo byankoze choreography yanyu mwakoze mugitangira indirimbo yose mukayibyina mwicaye. It was wonderful. And this guy would go yazaga imbere hano and then with breakdance akagera hariya. It was great. Undi muntu nshaka gushimira in this whole group is this guy. Sinzi uko yitwa. Yitwa nde? William. William, your smile, keep it, okay? Mwese murafininga ariko the way you smile, the way uryohewe n'ibintu ukora, suko uzi kubyina cyane ariko the way you do it, it's very nice. Ikindi cya nyuma ndi bubashimire ni choreography yanyu. You don't have time to spend. Muva muri step imwe mujya mu yindi, mukava mu yindi mujya mu yindi. It's so nice, so nice. It's a big yes for me. Yes, the Guardians. Abagenzi banjye bababwiye ibyinshi byiza, nge ngiye kubabwira ibyinshi bibi. Ariko ndabaha yes. Mbere ya byose ariko nge ndashaka ko muba group izatwara irushanwa kuko nabonye mubifitiye ubushobozi. Ariko nyamara mutwara irushanwa nuko hari ibintu mugomba gusohora, ni ukuvuga mwakoraga ayo mapa cyangwa ayo makoreografi yego murayaza, ariko ahantu bitari kujya hari akantu ukavuraho nk'amaboko asanga umwe yazamuye undi yatambitse, ibyo mugende mubikosore nabibonye. Wenda icyo ikindi uburyo bwo kugaragaza ko indirimbo nyine mwayirepese muri kuyipiringa koko mugenzi wanjye yagikomojeho, hanyuma uburyo mwinjiye
creativity na yibikenewe ariko kugira ngo umutware ushanwa mugende mushake muhimbe muhimbe amapaa mushake ibindi bintu bishaje nibyo mwakoze ni byiza ariko kugira ngo umutware ushanwa nuko muzana udushya apana ibyo mwabonye muri muri wasafi ibyo mwabonye niba ari dubbing niba ari muzana ibindi ibe na style yanyu nicyo nshaka n'abandi bose bari inyuma babyumvireho amapaa twarayabonye menshi n'ibiti byose turashaka ibintu bishyashya okay mwakoze energy ariyo niyo mpamvu nibyo mwakoze twe ntabyo tuzi cyo tuzi byari sawa I'm back. I'm popular the man. Oh, oh yeah, I like that. Okay. So, what do you know? See, yeah,
Fresh sana kabisa turi kumwe turacyari muri talent zone ariko anga hano kugira yuko turi kumwe n'abasore babiri n'itsinda rinini rya wasafi baravuga bati anga kabisa talent zone kama kawa tuyitware nicyo wabwira abantu okay murakoze cyane abakurikiye Loyal TV icyo nababwira nuko tugiye kubashimisha turashaka kuba twakwegukana ibi bihembo natwe tugaragaza impano zacu turimo ko turababyinyi turumva ko tubishoboye cyane tubikishe umukunzi wacu Diamond Platinums Diamond Platinums ati ni umukunzi wabo nta wamenye niba ni label ya Diamond yakope yagacangara babako ako nagamwe mwakope Diamond yeah nago nye Diamond no kuvuga ngo twebwe turi so proud of him yeah that's WCP stuff with talent zone it's a Loyal TV staying on touch all right ladies and gents let's give it up to what's up Truck on the road. We have a truck on the road. You better link me for a truck on the road. We have a truck on the road. We have a truck on the road. We have one big bad stick truck on the road. Hey! You better link me for a truck on the road. On the road. On the road. On the road. You better link me for a truck. Oh, yeah. Just for you.
cause you love me. Call me honey, I'll be there when you want. Call me, I'll be there. I'll be there. Call me every day, every night. I'll be there. Unapiga baba ya savana, kabu mabatani mongozana. Kumeyeshi kwa miwarangana, nafuga wenzako walanya. Tatu vya komejona, yona munga vingi vingini hafa. Yona munga nanona, na bado na wingi kwa yose jirai. Tatu umejona, yona munga vingi vingini hafa. Yona munga nanona, na bado na wingi kwa yose jirai. Shigwambi, uyo shigwambi. Ça c'est la danse. Ça c'est la danse. Moi ça c'est pas là. Ça c'est la danse. C'est quelle danse même? C'est la danse de la maman. Yatwa cyari muri Talent Zone murabona yuko amagrupe arimo kugenda yerekana yuko ashoboye kabisa umuntu yavuga ati ahanga turazi yuko turabizi neza yuko nta kibazo dufite cyane cyane yuko kumva yuko grupe yahanga kugira ngo ikore ibyayo nta wamenya reka tubaze tumenye Track Soldiers iki giye kudukora hano Track Soldiers VIP Poa. Informe kabisa. Kabisa. Tumeze neza. Kandi ufite ubwo wowe? Ah nabwo mfite umusaza. Umeze fresh? Eh meze fresh. Ndatekanye mu mutima. Eh? Turaza gukomeza kubera Allah. Talent, talent zone nambira ko ari yanyu. Eh cyane cyane musaza, ibintu byose ebana yibikoze neza ukabishyiramo ubushake birashoboka. Ah sansa. Okay, reka none twihera maso turebe. Groupe Vita
truck soldiers. Uranzendera, you complete me. You complete me. Maze kuremba, kuburyo nake naryama. N'amaso yanjye, nawe ndashaka kureba. Ibi ngibi, ubanza atari urukundo. Uranzendera, ukanzengereza mama we. You complete me. You complete me. Uranzendera, ukanzengereza mama we. Mukunze kubyina nk'abakobwa, mubyo bibashimisha, mubyo mwahisemo.
bakunzi ba Royal TV, bakunzi ba Talent Zone, ndakubwira yuko hani ibintu ni salama kabisa. Ahangaha turi kumwe na Vision Stars. Mambo vipi? Poa sana. Muko fresh kabisa? Tuko fresh sana. Unde utafuta go? Sina bwoba, na bwoba mfite. Vision Stars agatonga ho wenda kubantu babakurikiye barimo kuvuga batanga kabisa, turashaka ko gufana Vision Stars. Ni cyo kizere mufite mushaka kuvuga batanga, turizeza abantu yuko kabisa ebana. Talent Zone ari yacu. Talent Zone ni yacu ubu ngubu, turabyiza ko tugiye gukora ibintu bigashimisha abafana n'abantu urabibona wese abibone ko ari sawa kabisa. Ariko Vision Stars muravuga nk'abantu bashobora kuba baturutse nk'ahantu gutya tu. Okay, nkuko mubibona nyine turi Vision Star kuva muri Vision Jeunesse Nouvelle muri Gisenyi. Uko biri nyine tuje gutwara ino zone ya hano, namwe munamenye ko na Gisenyi habaye ababyinnyi B-boy, choreographer, interpret, everything we do it. Yeah, give it you niyo bita Vision Star, Vision Stars baturutse hariya muri muri Vision Jeunesse Nouvelle Gisenyi. Ahangaha ni muri Rubavu ati ahangaha tuje Kigali kugira ngo duhatane n'aba banya Kigali tubereke ko igikombe ari cyacu. Hano rero ndakubwira yuko my friend you need to do more, mugomba kwerekana yuko mushoboye. All right, turagira tuberekana abandi, ni mu kanya katarambiranye. Iyi ni Vision Stars. Ciao, bless you man, ndabifuriza amahirwe kabisa. Tuva mu cyaro dutuye hepfo hepfo mu kabande, hashize iminsi zakwerekeza i Kigali gusura bene wacu. Nihagera abajura bo baranyakira, icyo nari mfite byose barabimwaza. Ngo nakekaga ko bangeze iyo ngiye, ngo nabatweye utwange nacyo bibabwiye. Ngo nangira ko bungera Kigali, magorofa maremare nigeze mbona. Ngo nagabantu bose bambaye nk'abagiye mu misa, nangira gushoberwa. DJ! Where's the beat? Beat, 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 beat. Ooh, why not go and put this tongue on you? So tell me when you're ready. I'ma speed it up for you just for a second. Just for a second. Then I'ma slow it back down and keep it steady. Ooh, baby. Girl, I can touch it if you want it. Make it, make it, make it, make it nasty. Guarantee it ain't a lot of girls walking past me. Pass me, pass me. Girl, you looking fancy. Top, top, convertible, you know I be smashing. Gum. Oh yeah. Blow it like a bubble, bazooka, baby. Clouds on the couch, you my hookah, baby. She got that seat now, make a grown man crazy. Got that seat now, make a grown man crazy. Shawty in the gym, ass amazing. I pull up, I get her, ass easy. It's too late to go back, she look back, I'm cheesing. I'm Kodak, my Rolex, a moment in history. Pussy bum, TikTok, eyes locked, lip lock, thing pop, I'm done. Teeth raw, heart numb, no love, heart sprung, baby, give me some yum yum. Big Willie, surfboard, Willie really gonna jock, do to your thing, girl. And I need me a ride or die, use a free guy, seven different. I'm in the mood, we drip the top, they get talking target, oh. And again, are you in the mood? Na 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 na, are you in the mood? Yeah. Everybody's in the mood,
tuganire kuri yewe ikintu navuga ama past steps murazizi cyane sibyo naraziborote nakoze practice nakoze neza ariko aracyaburamo ikintu kimwe kuryoherwa n'ibintu muri gukora you are not smiling ntabwo mu feeling ibyo muri gukora so the dressing code ni diza ariko nta buryohe mu bintu muri kubyina nicyo kibazo gihari ikindi nanone ntakunze ni the guy who is standing there uri uyu muntu wagumaga hari sinzi icyo maybe nka representing nubwo mushaka kubisobanura mugerageze uburyo muhindura konekapiyani kuko ubushake n'umuhate mufite ndabahaye mujya mwitwa mujya kuri stage ntabwo nari connected namwe nanabimubwiye ndamubwira ko numva aba bantu batankurura ko narimo ndabafiringa gusa impamvu ndi bubaye yego ni urugendo mwakoze ibyo mukora ni sawa resitora ni sawa so ndabaha yego kubera ibyo bintu ibindi tuzamenya mu rugo turakomane mwagize neza kuza muri iyi competition mumaze kigali kimwe kumwe mumaze igihe kingana iki mukora muri kumwe na group vision stars tumaze imyaka itanu ok nubwo mumaze imyaka itanu ariko ibyo mukigura nubwo bagenzi banjye babwiye ngo nakomeje ariko icyo nabonye cyane njyewe mwabyinaga musa nkaho uri kureberaniraho hagati yanyu kandi mureba no hasi cyane ni abakurikiye mwese mwagendaga mubona muri kureba hasi muri kureberaniraho cyane ari byo mugenzi wanjye yashatse kuvuga byo kuruta kuba mutari gufiringa gufiringa amabyumva icyo urimo hanyuma urebye icyo kibazo cyane buriya muntu maze nyine afite yanyu ariko ntabwo byari bigura neza kuko hano naje kwerekana dance ntabwo ari teatre cyangwa drama niba ari dance ntabwo mushyiramo ibintu izo story ntabwo mushobora kubavanga rero mwashyiramo akanya gato nimukomeza mugende mukore imyitozo myinshi mukosore kuri icyo ngicyo hanyuma uko nabonye dance zanyu nazo zirasanzwe nta gashya nabonyemo nabyo bibakeneye ukuntu mwinjiye nabyo kuri sene nabyo ntabwo byampaye icyizere kuko gushaka ibintu bishyashya ibintu bizatuma twemera ko twabonye ababyinnyi benshi turacyana babona so dukeneye ibintu bishyashya ibintu twemeza koko ko ari irushanwa ibi ni irushanwa ntabwo ari ibyo kubyinira mu cyumba cyangwa waba ukorera purakitisi hano muzamuri guca kuri televiziyo so mugende mukore imyitozo myinshi mubere ko ibyo twababwiye ni amahirwe tubahaye ariko ntabwo mwanya mwinshi nyuma y'amagurupe tugera tubereka hano nkubwira yuko turi kumwe turi mu gikorwa cya Talent Zone turi muri competition ya Talent Zone hano tukaba turi kumwe na groupe bita Afro Hits Afro Hits agatanga ngo mutubwire gato icyo mugiye kutwereka ku bantu babategereje barimo kuvuga bati tukibona Afro Hits hano turasara kabisa tubanjike kamakawa ni ukuvuga ngo ibintu ni uburyohe ikintu cyose tugiye kwereka hano ni impano dufite twe muri twe tugomba kwishakamo kandi tugomba kubaryohereza kabisa mukishima Talam murashaka kumbwira ko Talent Zone mwe muzayitwara kabisa ni twe tugomba kuyitwara Shalom alright ladies and gents let's give it up to Afro Hit Group. Ce n'est pas de la sorcellerie, c'est un talent inné et donné par le Saint-Esprit. Champikilo mon argent. Quand tu es fort, tu as souvent beaucoup d'ennemis.
Truck on the road, we have a truck on the road. You better link me for a truck on the road. We have a truck on the road, we have a truck on the road. We have one big bad stick truck on the road. Hey, you better link me for a truck on the road. On the road, on the road. Welcome as Rohit Crew. Chop chop in the bando.
and gentlemen, thanks for watching Afro Hit Crew. Yeah, this is the Magic Dance Crew. Baravuga bati kabisa hapa tuko hapo bwana tutabajuka kama kawa twereka abanyarwanda ko dushoboye muri dance. Hagati aho ngaho Magic Dance Crew ndashaka kugira ngo mbabwire. Hari abantu hano barimo kuvuga bati turicaye turashaka Magic Dance Crew kuba twabibona kuri stage. Nishino kwizeza abantu muri aka kanyo kavuga kuti hapa kabisa Magic tuko hapa tutafanya kitu tunataka. Eh bana itafurahisha watu. Eh Magic urabyumva ni zina ry'ibitangaza. Eh baraza kubona ibitangaza birenze to. Now ladies and gents, let's give it up to Magic Dance Crew. Kugira ngo mwe mwasabisa, kugira ngo mwabonye bagenzi banyu,
tunawambira dress code na ikunze yanyu uburyo mwaturanye nje ko kwambara ni byiza cyane ariko ku bijyanye na performance biragaragara ko haracyabura izindi practice mufite amasteps asa neza ariko yaba meza kurushaho murushijeho gukora practice nimujyane umwe arakora iki undi agakora iki n'uyu mushuti wanjye wo hagati wa gatatu ufite moves nziza ukora hasi ariko ugomba kugira limits so kuri njyewe ndabaha no ariko muzikosora ubutaha maji muniyumvise izina yumva ibitangaza right ngira ngo nanabibwira abari inyuma yanyu comment nakomeje gutanga ndumva isa cyane iyo uje kuri stage ukabyina just kubera ari ukubyina icyo gihe urantakaza amanota yanjye ubu yataye nubyina ureba hasi uba wantaye deja kuko njyewe ururimi ndimo ndumva uyu munota ni njyewe nawe kuri action nta magambo ariko nkakwiyumvamo so mu gihe utatumye nkwiyumvamo amanota yanjye ubu yataye mbibwira n'abari inyuma nuza hano kubera wa EPC wabyishyizemo ariko ukampa ibyuma gusa just akira nta manota wambonana si byo so ndifuza ko mugenda mukikosora ibi bintu mukabiha agaciro bikaba competition bariya abantu bari guhagarara hariya mbimajina ari ukugira ngo nibo baba bakurikiyeho nanabibabwira mwe muri aho please comments duha aba bantu ntabwo ari izabo gusa namwe birabareba niba mbwiye aba mbere ngo muzi uko musimariringa muzi ukuntu mumuvinga stage ni gute abakurikiraho muza mukajya inyuma yabo it's impossible try your best umikirishije ba bandi bampaye that's why nje kubaha a no kugira ngo ubutaha muzikosora hari n'igihe gikurikira si byo thank you Which is the best gentle in the world? My school. It's a car music product. It's a car music product. Des poissons avec la tête du curé, c'est la femme. Go get it!
La fille, prenez pour du sang, la patte, c'est que non, coco blanda. Oh, c'est belle, bleu, belle, la patte, coco blanda. Non, d'accord, c'est pas comme ça, c'est dans le cul. Tout le monde du temps, ta blanda, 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 ta That was mascot group. Bon, galanga kushima performance yanyu. Racing code ni ziza ariko harabura makara. Mufite ama point fo muri group, ushobora kuyerekana wowe uri yano yanuri. Ariko arabandi ubona mutakoranye practice neza. Mubyina neza murabizi, mufite moves nziza ariko ikibazo hari bamwe babice. So mugomba gukora practice nyinshi mga making sure ko nabo ngabo nimba washatse kumuzana. Agerageze kujyana nawe. Icya kabiri, mutinda mu njyana imwe. Twagiye tubona groupe zitandukanye zajyaga mu njyana zitandukanye bikaryoha. Muzagerageze ubutaha, next session, muhindure amasiri atandukanye. Ku bwanjye ndabaha amahirwe yo gukomeza. Murakoze. Mascot. Ça c'est le mascot. Sinzi mfite byinshi byo gukora ariko bidatinze ibyinshi bigenzi wanjye abivuze njye ntabwo mwanyemeje nababeshye nta kindi dupfa ariko birasaba ngo mukore cyane imisizoni uzayitwara turacyari muri talent zone amagrupu arahari kabisa ku bwinshi bavuga bati ahangaha turashaka kugira ngo twerekane yuko dushoboye this is the finest yeah finest hagati aho ngaho hari abantu barimo ndabona mu maswaga kabisa ewe bana wagira ngo ngiye kubara hano natangira kuri bring ihagaze my friend ni amadorari agera ku gihumbi nawe wamenye hagati aho ngaho the finest ni iki mubwira abantu mukavuga muti ahangaha kabisa turahari kandi turashaka kugira ngo tubashimishe turiteguye cyane nka the finest kandi turabizi ko twakoze umwitozo umeze neza cyane nimugira ikibazo turahari ntabwo bufite ntabwo bafite nabugiye kwako niyizeye okay ladies and gents let's give it up to the finest We no beggy, we no licky, we no love likes. We no run back a paper.
We no chatty chatty, we no lippy lippy, we no frighten for money and clothes and vehicle. Anything where you see me with a finish, no boy never pinch up me body and give it. Say them a bad man, and them a make man a stretch them out like dinghy. Some boy and a soldier, and the buckle fail. But man a gangsta be real, real, real. And never yet bow down to your mail. Now man a gangsta be real, real, real. Tell them, we no run down pretty life, man. We no frighten for pretty wife. From me was a little boy, till we don't know when a summit and a summit and a summit and a summit and. No take program, me no take press. But from me dep on mommy breast. We no jump in, we no do the fuckery. Where some boy do fi try impress. So, I'm going to go to the next one. Thank you.